Shalom shalom bene data, abakunzi bacu, abakunzi ba Anaweza, turabashuje mu izina rya Kristo, umwami n'umucunguzi wacu. Muri amahoro mumeze neza? Haleluya. Twebwe rero hano muri studio za Anaweza tumeze neza, turi amahoro, twabukereye twaje gukorera Imana. Haleluya. Twaje gukorera Imana. Jewe n'umutumirwa mwiza turi kumwe hano mureba mbere ya kamera uri buze kubibwira hungu nawe uri hariya ku buhanga bw'ibyuma. Twese umugambi wacu numwe wo gukorera Imana. Imana ribaho umugisha, tubahaye ikaze kandi tubifurije amahoro y'Imana. Reka dusenga Imana kugira ngo ibane natwe muri kino kiganiro tugiye gukora. Uwiteka Imana yacu nkuru nziza y'icyubahiro, Imana yaremye ijuru n'isi, turagushimiye. Tuguhaye icyubahiro mwami Imana. Turakunezerewe aho turi hano mwami muri studio Nyaguhora ku ngoma. Tugushimiye ko waduhaye ubuntu n'imbaraga zo kugera hano kugira ngo tugukorere. Wagize neza mwami Imana. Twabonye undi munsi, ntabwo twirengagije ko hari abaryamye ntibabyuke, hari abageze ahacecekerwa, ariko twebwe kuko ukidutije ubuzima biracyashoboka ko hari umugambi dufite wo kubanza gusohoza. Natwe turagushimiye kandi turitabye Mana, turavuze ngo karame, turemeye mwami Imana kugukorera. Uyu munsi rero bana natwe Nyaguhora ku ngoma muri iki kiganiro tugiye gukora. Utwigishe, udukoresha iby'ubutwari, turakwemereye, ni ukuri kandi turakwemereye kandi turanagutumiye. Girana natwe ibihe byiza twebwe muri studio hano ndetse n'abakunzi bacu ba Anaweza. Uwiteka Imana, reka uyu mwanya ubingira akamaro haba kuri twebwe ndetse n'abadukurikiye, abazakurikira iki kiganiro haba uyu munsi cyangwa n'indi myaka. Tuzi neza ko kizakora iby'imbaraga mu buzima bwabo. Habwa icyubahiro rero nikuzo umwuka wera w'Imana, turagutumiye kuko ntabwo tujya dushobora tutari kumwe nawe. Niwe mufasha twahawe, niwe mufasha twasezeranijwe, kandi tugushima ko dufasha muri byose. Izina ryawe nihabwa icyubahiro mwami Imana. Abakunzi ba Anaweza ubaha umugisha, bahaze mu byifuzo byabo byose. Reka buri umwe wese azabona igisubizo cy'ikibazo yari afite muri iki kiganiro tugiye gukora, kandi ibyuma bikore neza turabitegetse mu izina rya Yesu. Reka habeho ituze ku buryo iki kiganiro mwami Imana gikorwa mu buryo bwiza bunogeye kandi bukwiriye. Izina ryawe mwami nirishimwe. Urakoze mwami Imana ko wumva iyo tugusenze mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen, amen. Haleluya. Abakunzi bacu rero turabakiriye, turabiyegereje. Ikaze mu mwanya mwiza, tumaze iminsi, tumaze igihe kirekire tubaganiriza ibintu byiza bibubaka bibafitiye umumaro, kandi burya natwe bitugirira umumaro koko turi hamwe muri uru rugendo rw'ubuzima. Umutumirwa wacu arimo kuduha ibintu by'ingenzi by'akamaro bikwiriye kandi bikenewe cyane mu bana b'abantu baremwe n'Imana, mu bantu badukurikira b'ingeri zose. Ibiganiro atugezaho bidufitiye umumaro. Nta na kimwe ducisha hano kuri studio za Anaweza cyangwa kuri channel yacu ya Anaweza kidafite umumaro kuri buri muntu uhura nacyo. Turabizi ko hari umugambi w'Imana. Iyi channel twayitangiye twavuganye n'Imana. Uzi ko Imana ariyo yabimbwiye. Ego. Ntangire gukora umurimo w'Imana kuri channel, kuri YouTube. Mbere gihe nakundaga kuvuga ubutumwa kuri Facebook, urabyibuka. Imana igera irambwira ngo tangira kuvuga ubutumwa, tangira gukora umurimo kuri YouTube. Buriya yari bizi ko YouTube ari umuyoboro ukurikirwa na benshi. Rero kuko nabitangiye mbivuganye n'Imana ibimbwiye, nzi neza ko ari impact, hari akamaro bigira mu mitima y'ababyumva. Ibyo rero bikantera n'imbaraga. Imana rero iguha umugisha. Turakwishimiye mama Blessing, nubwo nkuvuze utarivuga ariko uravuga mu buryo burambuye. Imana amahoro iguha umugisha, kandi wakoze kwitabira ubutumire. Ntabwo nirengagije ko ufite inshingano nyinshi n'ibindi byinshi bikureba bitandukanye, dore kuri n'umukozi w'Imana ubu ufite n'ubutumire butandukanye hirya no hino, ariko ubwacu wabuhaye agaciro. Imana amahoro iguha umugisha, turakunezerewe. Uwiteka nawe akunezererwe mu izina rya Yesu. Karibu rero mu mwanya mwiza wibwira abadukurikiye kugira ngo dutangire. Murakoze cyane, ntabwo nanjye nabura kubashimira. Ni ubuntu bw'Imana, buri genda bivuga ni ku buntu bw'Imana. Hari abantu benshi hano hanze bazi kuvuga neza kuturusha, buzuye ijambo ry'Imana, buzuye umuhamagaro, buzuye ibintu byinshi cyane, ariko amahirwe Imana ibiguhaye ntabwo wayafata nk'asanzwe. Ndashima Imana ku buntu bwayo, ndashima Imana ko yashoboje kuboneka nanone, kandi amen. Ndashima Imana no kubw'uyu mwanya mwiza tugeneye. Ndabizi neza ko
nk'uko wabivuze ni umuhamagaro Imana yashyize ku mutima wawe. Kuri YouTube habaho ibintu byinshi, ibisenya, ibyubaka. Umuntu niwe uhitamo ibimugirira umumaro. Imana yadushyize imbere amahitamo, rero yaraguhamagaye kugira ngo nawe ugire uruhare rwawe muri ibyo byubaka, nubwo hariho byinshi bitandukanye, ariko muri ibyo byubaka hagira buramira, hagira bufasha, kandi Imana iguha umugisha kubwo kumvira umuhamagaro w'Imana. Ndanezerewe kubana namwe, abanzi n'abatanzi. Nitwa Alice Tumwizere, ndi umumama, mfite abana 3, mfite umugabo maze imyaka igiye kugera mu 9 mu rugo, kandi ndashima Imana ko yangiriye neza, yampaye urugo rwiza. Amen, amen, amen. Imana iguha umugisha, turakwishimiye rero. Karibu wisanzure hano muri studio za Naweza, ugubwe neza, wumve rwose ko uri mu rugo kandi ukore wisanzuye. Uyu munsi rero nk'uko ibiganiro byacu bikurikirana muri iyi minsi, muri ibi bihe, turi kuvuga cyane ku rugo. Turi kuvuga cyane ku rugo, twakubonyemo inararibonye n'ubuhanga kuri ibi bintu. Hari ubuntu Imana ishyira mu muntu. Twakubonyemo rero ubushobozi bwo kuba wagira icyo dufashisha abakunzi ba Naweza, kandi kikabubaka. Urumva rero ko Imana yakugiriye neza. Amen. Uyu munsi rero ikintu ugiye kutuganirizaho, insanganyamatsiko yacu y'uyu munsi, ni ishusho y'urugo. Ishusho y'urugo. Uri umukobwa, kubera ko urubatse ugiye kumara imyaka 9 guraka bakaba muri 10, urumva ibyo ari byo byose hari experience umaze kugira. Ntabwo usa n'umwana wubatse uyu munsi cyangwa utararugeramo. Nturagira byinshi nk'ibyacu tumaze imyaka hafi 70 ingahe, ariko hari icyo wafashisha abantu. Noneho rero cya gihe ukiri umukobwa, uri utekereza gushaka, uri utekereza umushinga w'urugo, dore ko ariko tuwita. Nge nawe uburiye inyito, urugo naruburiye inyito. Mba numva kurwita umushinga w'urugo ari akantu gato cyane, kuko ni ikintu cy'agaciro nabuze izina wagiye. Ariko abadukurikiye barumva icyo tuvuga. Utekereza gushaka, uri umukobwa ugeze, hari ishusho wari ufite mu mutwe wawe y'urugo. Hari uko wumvaga urugo rwawe ruzamera, hari uko wumvaga urugo rukwiriye kuba rumeze, hari ibyo wifuzaga, hari ukuntu, hari ishusho wari ufite mu mutwe wawe y'urugo. Urugo rumeze gutya, urugo rugubakwa gutya, urugo ruba rumeze gutya, ukurikije wenda n'ibyo wagiye uganira n'abantu, cyangwa ukurikije n'ibyo wifuza. Hari ibyifuzo runaka wari ufite. Ubwo rero abandi bajya bavuga ngo ni igishushanyo mbonera abajya kubaka, ariko twe ntituvuga igishushanyo mbonera ku rugo, turavuga ishusho y'ikintu wari ufite mu mutwe wawe, ibitekerezo byawe. Urugo rumeze gutya, urugo ruba rumeze gutya, ruzamera gutya, nzakora ibi, nzabigenza gutyo. Hari ishusho wari ufite, ibyo ari byo byose urimo gutekereza gushaka. Uri umukobwa, haza umuhungu umwe, undi umusore, mbega ugeze muri ya myaka. Nibyo? Hari ishusho wari ufite? Yego. Noneho ndashaka kubaza, muri iyi myaka 9 wubatse, kuva wagera mu rugo mu mwaka wa mbere, wa kabiri, kugeza imyaka 9, ya shusho wari ufite cya gihe, banzu yidusangize twumva ari iyihe. Ariko se ubundi bwo waje gusanga ariyo realite? Waje gusanga ya shusho wari ufite uko wabitekerezaga niko waje kubibona maze kubaka? Ubwo biraterwa n'ishusho wari ufite. Nicyo kiri bukwereke ko uko wabitekerezaga ariko bimeze uyu munsi. Ariko buri muntu aba afite uko ababitekereza. Murakoze cyane. Nkuko nababwiye, ngiye kuzuza imyaka 9 mu rugo. Nkiri umukobwa, nsubije amaso inyuma, nibyo koko nk'uko ubivuze, buri muntu wese ikintu agiye kujyamo, hari ukuntu uba ugitekereza, hari ukuntu uba ukirota, cyane iyo utakiziho na rimwe. Niyo bakubwiye wenda ngo uzajya mu gihugu runaka, utangira kubirota, ukumva hari ukuntu. N'ubwo buzima bw'urushako, hari ukuntu uba urutekereza na mbere y'uko ubona umuntu. Urabanza ukabirota utarabona n'umuntu, ukabirota ukumva igihe nikigera nzaba umumama, kujya ubona umumama ufite abana ukavuga uti wow, abana banyenze bazajya bambara gutya, bizajya bimera gutya. Ukumva buri munsi uhora urota, ukiri umukobwa cyangwa ukiri umusore. Ukabona umudamu wenda wambaye neza, uri umusore, ukavuga umugore wanjye azajya yambara ibi n'ibi. Cyangwa ukabona famille bari kumwe baseka, ukavuga uti wow, I can't wait. Ibintu nk'ibyo uhora urota. Ariko inzozi ziba cyane iyo umaze nko kwiyangaja n'umuntu, ubonye fiance none.
hari umuntu ugira ngo urota koko waryamye oya uba wifuza muri wowe ubona ibintu byiza ufite ibyifuzo ko nta muntu wifuza ikibi abantu twese twifuza ibyiza yego ubona ibintu byiza haba kuri couple wenda ikundanye igenda nimeze neza romantique ukavuga uti wow ntegereje kuzibona nanjye igihe cyane cyageze I can't wait waba uri kumwe noneho n'umuntu ukajya mukurura ukavuga uti okay reba njyewe na runaka ukajya umubona bitewe n'ukuntu mubanye sheri ishusho ukavuga uti noneho mu rugo bizaba ari ibicika nzaba ndi gutya ubwo ni igihe yenda ni igihe hajemo fiyanse ubwo ngubwo ko hari igihe uba wifuza ubishaka ubibona ubikunda ariko nta n'umuntu ufite tuvuge uri umukobwa cyangwa uri umusore nta boyfriend nta fiance nta uraho gusa nta urazi ariko hari ibintu uri wadimaringa mu mago y'abandi muri couples ibyo ubona hanze yawe mu bashuti bawe kinange biramutse bibaye byaba byiza none binagusunikira kureba mu basore barimo bagutereta ubu urimo urashaka uri bujyane na za nzozi zawe urimo urabyumva hari ibyo wifuza none ukajya ubishaka mu musore runaka kuko ntabwo azi uwo munsi ngo uhite umwemerera muragenda na kabiri gatatu mwavugana ukumva wenda ukuntu avuga ukavuga ati uyu nguyu ukuntu avuga aravuga mu buryo buciye bugufi afite ijwi ryiza cyangwa uyu nguyu ari rude ntabwo nabisiporo uyu nguyu ntabwo ari we ashaka nta n'ikindi wabiciye ariko kubera bya byifuzo wubatse muri wowe biragenda bikaba nkawe nyine ukajya uhora ubyumva noneho ukagenda ushakisha umuntu uri buhure na za nzozi zawe nahoze mvuga wamara kumubona abantu abenshi murabizi muri fiyansaye biba ari byiza pe birabiryoshye cyane muravugana amasaha yose amanywa nijoro mwaba muri kumwe ntumenye uko amasaha agiye amasaha arimo abasiga akababera ikigeragezo donc ukibaza uti noneho ko mbona turasiganwa n'umwanya dutaha igihe tuzaba turi kumwe umunsi ku munsi ukumva ni ijuru uzaba wagezemo ukumva ukuntu agucaringa niba afite imodoka araza kugufata ahantu uri buri kanya umeze urabebejwe reka mbyitwe gutyo ukavuga uti noneho nimba umugore we tukabana cyangwa nitugera mu rugo nicira ahantu ikubite niko ubitekereza wumva ari ibintu byiza kandi koko niko biri ntabwo abantu bafite ishusho yindi itandukanye n'urugo nibyo iyo ubanye n'umuntu hari uko wabivuze hari realite ibaho ubumva mamubanye muri umwe atahiwe undi atahiwe muhura munezerewe niba ari uko mutumvikanyeho mugahita mudusolvinga mu buryo bworoshye nta nubwo mukunda kugira ibintu byinshi mupfa kuko ntabwo muba mumarana muhura nyine mukumburanye niba ari ugusohoka niba ari ugusura umuntu muhura mu buryo butamarana umwanya munini ariko noneho umuntu mugiye kubana umunsi ku munsi hari abantu bavuze ngo hari imyaka ngo ya probation mu rugo sinzi niba bayigira 3 niba bayigira hari abayigira 3 hari abayigira 5 ngo ya myaka muba mukubitana ariko ni imyaka njyewe nabwo ni imyaka myiza kubera ko ubu uri muriga wa muntu noneho in reality mu buryo bwa nyabwe wamubonaga hariya ari umusore nawe akakubona uri umukobwa mugahura wituninze usa neza waje kumureba none wagiye kukubona ya makeup itari wagiye kukubona uvuga amagambo abazi uvuga amagambo abazi ko mwari mwanya muto ariko umuntu muri bwirirwane muri burarane muri bubane icyumweru muri bubane ukwezi ntabwo uzahora wiprotocol uzaba wowe nawe abe uzacikwa nawe abe we nta nubwo azakomeza kubibembereza gutyo finally yarakubonye niba ari uwakwishagamo finally yarakubonye arakwiyereka rero akwereka isura ye uyakire cyangwa ikunanire ariko muri byose kubera ko abari mu rukundo murabishobora gusa ntabwo izanzozi ntabwo zizima reka mvuge ngo ntabwo zizima burundu ariko nta nubwo uhita uzinjiramo ntabwo uhita wituramo ngo ubone ngo utangiye mu munyenga oya akenshi nabonye yaba kuri jyewe yaba ku bashuti banjye tuganira iyo mugihura musa nk'abagonganamo actually no muri fiançailles muragongana ntago bibura hari igihe akubwira ikintu kumva ntago aricyo bijyanye n'ibyo wemera ntago bijyanye nuko abiteganyaga ntago warumenyereye ubwo buzima kubamo gutyo we niko abyumva niko yarabumenyereye mwakuriye ahantu hatandukanye
mufite imico itandukanye mufite imyumvire muri abantu babiri njya mbwira abantu ngo niba umuvandimwe wawe muvukana mushobora kutumva ibintu kimwe mwose ibereye rimwe mwarerewe mu mubyeyi umwe ubatoza inzira imwe hanyuma mwebwe ubwanyu nimwumvikana ari umuvandimwe wawe how much more umuntu mutakuriye no muri karitsiye imwe basi imico ibyarya bitandukanye n'ibyarya uko afata ibintu siko ubifata uko yakuze iwabo bamureze siko wowe ubizi noneho murahuye mugiye kubana umunsi ku munsi urumva muri fiançailles ibyo byose ntabwo uhita ubibona hari ibyo ubona ukavuga biri tolerable ukumva babyihanganira cyangwa uvuga uti tuzabyadjustinga buriya with time biriya bizaza azumva ibyanjye nawe akavuga ati buriya azumva ibyanjye noneho mwagera mu rugo rero reality niho ibera bikaba biragaragaye rero akakubwira ati nge no ibi niko mbyemera niko mbyumva biraterwa naho yanyuze hose haragiye hamushepinga so nawe ugahagarara ku byawe ubwo conflicts zikaba ziratangiye ariko ikintu ndi buvugeho kandi njya nkunda kugarukaho iyo mwubakiye ku Mana niyo fondation idashobora kunyeganyezwa na probation katuyite probation wa mugani yanabaho ariko iyo mwubakiye ku Mana niho urugo rudashobora kunyeganyezwa ubwo probation nyine nako gahe ni kagahe ko kwigana navuga wo kumva b kandi ngewe nabari mu kazi amenyere nika babi kagendanije na kaka nacyagiye umuntu abatazi aho toilette iri atazi aho banyuraho bose wakunda akajya agenda ahubagurika abandi bahamenyere bakamuseka wenda ariko with the time akahamenyera nawe niko babi niko uwise wabikeza rwose no mu rugo rero habamo imyaka yo guhuzagurika gusa iyo myaka ntabwo ikwiye guca intege abantu cyangwa gutera ubwoba abantu kuko nakubwiye ngo ngewe nemera ko iyo umuntu asenga Imana ugerayo ku munsi wa mbere ukabona ibindi bitandukanye ukavuga uti none se Mana ibi bintu mbigenze gute se niba atabikunda nkaba mbishaka se biragenda gute byanze bikunze kandi ko ariko nabimenyereye numva ntari bubyemere hatabayemo rero hatabayemo flexibility mwese mugacana maremare mwagongana bisaba ngo niba uri umukristo ngewe ndavugana n'abakristo cyane ariko n'abatari abakristo bakoresha ubwenge busanzwe bwa kimuntu n'uburere twagiye duhabwa mu miryango ugaca bugufi umwuka wera akagushoboza guca bugufi gusa biratandukanye pe mu kibazo warumbajije biratandukanye ya shusho nari mfite n'umukobwa ya shusho wari ufite wumvaga ko nta kintu muzapfa muzamuri kumwe azajya gutetesha noneho yahoraga guhamagara ku manywa na nijoro atukubwira utugambo twiza ugiye kutwumva live noneho wagerayo utamubwiye noneho wagerayo mu rugo kuko yarakubonye ubundi ntabwo yarateretaga hari umuntu wigeze kuvuga ngo abagabo ngo bameze ngo nk'intare mu buhe buryo iyo intare iri mu ihiga irazenguruka igakoresha imbaraga zose kabisa igakoresha amayeri ikaryama igategereza ikagira gute ariko yamara gucakira umuhigo ishobora no gucakira ikiryamira kandi umuhigo uri aho ngaho ikituriye ikaba iri ku cyizere yabizi neza ko yamaze kandi ntaho wayicikira n'umugabo aba afite ibintu kuri liste y'ibyo ashaka ubwo niba ageze igihe cyo gushaka arahiga umukobwa wo kubana nawe akora ibisabwa zose niba ari ukuva mu ntara nijoro aveyo mu ijoro yijugujugu arageze muri Kigali akunde bitoroshye urumva nimugera mu rugo ntabwo azongera kuvunika kwa kundi yarakubonye woroshaka gukomeza ahinge kandi wahageze urumva expected twa tumva uno no azajya Mana we ararambwira imitoma yakubwiraga kugira ngo uze ntabwo yakubeshyaga aragukundaga nibyo ariko twakire n'impinduka yaguhisemo mu bakobwa bose akubwira imitoma inyura umutima wawe umuha umutima wawe uramwiha akugejeje mu rugo arabizi neza ko agufite ntabwo azakomeza rero kurwana n'amamesaje meza ajye kugorora ajye gushakisha utugambo twiza arakubwira ibimuri mu mutima niba bidahari niba ari bize ntabwo ari bubikubwira icya kabiri target yari afite yari ukukwacivinga nkawe mukobwa cyangwa ariko
ntabwo ari cyo ari bugumeho uyu munsi yavuyeho arimo arashaka ikibanza wenda cyamutesheje umutwe mwubake wowe wenda nubona yiri umunsi ataguhamagaye ubabare kuko ari cyo expectingaga asigaye yaranyanze cyangwa hari undi waje mu cya no ntabwo ari uko haje mundi ahubwo nuko goal ya mbere yacivinzwe tugiye ku yindi goal kandi ni inyungu z'umuryango wacu so rimwe na rimwe rero ibyo dutekereza ibyo turota ibyo twumva hari igihe wumva ari wowe target uzahura uri target imyaka yose hari igihe wumva ari wowe uzahora uri target umwanya wawe mbese ni mu bana ari wowe nawe nta wundi muntu uzivangamo ariko ukibagirwa yuko hari ubuzima hari akazi nubwo yabibangikanyaga no kugutereta ariko uyu munsi imvune igabanyutseho kuko yacivinze yakubonye cyangwa se ku ruhande rw'abasore umukobwa yazaga yikozeho bikomeye ahumura neza asa neza ukavuga uti dore umugore mw'isi n'uyu nguyu w'isuku anaseka neza mukagera mu rugo ejo akaba aratwite ejo akaba arabyaye rimwe ukajya umusanga wenda yiriwe no mu rugo atakarabye n'urugero kubera yabaye bize mu bakozi ari muri ibi aravuga nabi ntiwigeze umubona avuga nabi make-up ntayo yibutse gushyiraho ko ntaranakaraba noneho ukavuga utari kubanza umukobwa yarabeshyaga niwe ibintu ukirengagiza reality arimo ukayirengagiza rimwe na rimwe waba uri umunyantege nke ugatangira gutekereza yuko wowe wibeshye wahombye mu by'ukuri umusore cyangwa umukobwa tuba dukwiye no kwibuka ko hariho reality ariko ibintu babwira ntabwo ari ibintu nanjye byanyoroheye uyu munsi nibwo mbibona uyu munsi nibwo mbitekereza by then umuntu birimo biramuvuna uhora wibaza ni wese yarankundaga yarambeshyaga yarahindutse hari cyamuhinduye ese byari target yo kumbona none byararangiye ese uyu muntu tuzabana imyaka yose gutya ukumva birakuremerera ariko with the time hari ikintu Imana yanyigishije ndimo ngiye gushaka njya nkibwira abantu wenda wacyumvise kuri jewe ni isomo nahawe n'Imana maze guhura n'umugabo tubana uyu munsi turi abafiance ntago njye ku mahirwe make ntago njye nibuka ikintu tutumvikanyeho ntitwacyumvikanaho ndababara cyane turi muri fiançailles kuri telefone numva ntitwacyumvikanyeho numva arangoye dusoje ndababara ndarira mfata umusego ndawufata ndarira ndangije ndavuga man none se iyi relationship niyo washakaga usibi ibyo jewe nahoze ndi umunyamudendezo nta muntu ushyiraho stress nta muntu wandizaga none umusore mbonye ejo budatangiye kundiza sara nabana kwejuru ikintu tutumvikanyeho maze ndyamye kuburira aho ngaho maze kurira numva nk'inyigisho muri jewe iraje mbona kwa kundi ngo icyuma ugifata abazi gusudira ibyuma bafata icyuma bakagihuza n'ikindi bagashyiraho twa tuntu twabo bahusudirisha hakaka umuriro hakaba hari urusaku ahantu basudirira haba urusaku rwinshi ariko nyuma yaho nyuma y'urwo rusaku n'uwo muriro hakavamo icyuma gikomeye kuko biba byahuje imbaraga numva muri jewe ndimo ndabwirwa ngo ndimo ndahuzwa nawe ndimo urabyumva turatandukanye hari ukuntu dutandukanye ariko muri uko guhura habamo urusaku habamo umuriro habamo ntago biba biryoshye muri uko guhuza ibyo byuma kugira ngo hazavemo ikintu gikomeye cy'umumaro ushaka gukoresha ikintu runaka kuko kikiri icyuma ntacyo wagikoresha kikiri kimwe biba ngombwa ko bifatanya nyine kugira ngo ugikoze noneho numva ndabwirwa ngo ni process yo guhuzwa kandi iyo process yo guhuzwa ntabwo ari ikintu cyoroshye ntabwo ari ikintu kiri easy ni ikintu saba bya byuma burya nubwo bitavuga birababara bikihangana bigategereza kuza kuba iby'umumaro no mu rugo rero hari igihe ugeramo ugasanga nyine hari urwo rusaku hari uwo muriro iyo nyigisho imaze kukuzamo wumvise ubaye amahoro numva ndavuza wahuze ko ari byo koko ndimo ndahuzwa ariko numva irankomeje cyane ni Imana yangendereye ko numvaga agiye nko kubiva mbabaye numva ndushye numva tutarimo twumvikana ndavuga yari usanga uyu muntu tudahuza atari nawe wasanga ariko ibintu biflowinga none ntago birimo bigenda ngo bitekereza
maze ntirimo mbyibaza gutyo haza iyo nyigisho. Imana ni nziza disi. Mbita numva wawe na nyuma yaho tumaze kubana udukonfuri ntago tubura, n'umwe muvandimwe wawe murananiranwa cyangwa n'umubyeyi wakubyaye mugagira ibintu mutumvikana. Erega burya mama mugiye gushyira ibintu mu bikorwa, mubikuye noneho muri ya magambo n'aya mitoma n'ibiki mugiye kubishyira mu bikorwa. Niyo bibahayeho rero njyewe nahitaga nibuka ngo uyu muntu ntago turi umwe, ntago twavukiye rimwe, ntago tuvuga, niyo n'impanga yewe ntago zahuza. So turimo turahuzwa mu gihe cyose numva hari ibitagenze nkuko nabishakaga, umutima wanjye ubabaye, nahitaga nibuka ngo ndimo ndahuzwa nawe. Kandi koko with the time, yo mpamvu bavuga ngo ni probation, ntago bihoraho. With the time umusanga musigaye muvuga ibintu ukumva mabyumva kimwe, ukumva uko ibintu bibona niko abibona. Mbere wavugaga akavuga B, wavuga gushaka, wavuga kwicaraga bikagorana. Ahanini niho bigoranira. Ariko hamwe no gusenga Imana igenda iguha ubwenge, igenda igushoboza, mukamenyerana, kandi ukumva ko atari ibintu byakugwiririye, ukumva ko n'urugendo. Urugendo ntabwo umwana avuka ngo ahite yirukanka. Imana ishimwe. Ibi ni ibintu birimo ubwiru bwinshi, birimo n'ubuhanga buturuka ku Mana, kuko kuhagera ukamenya ngo ngombye guca bugufi kuko turimo turacurwa. Hari uko nteye, hari uko nakuze, hari uko ateye, hari uko yakuze, ariko kunkunda ko arankunda. Niyo reality. Niyo mpamvu yamisemo mu bandi basore, mu bandi bakobwa. Nawe akamenya ngo uyu mudamu wanjye nubwo bigenze gutya hari akakantu tudahurijeho naka, twarezwe mu buryo butandukanye, twabayeho bitandukanye, ariko turakundana. Niyo mpamvu yabenze runaka na runaka kanyemera cyane. Noneho rero uko iminsi igenda, uko imyaka igenda, niko mugenda muhuza. Uzi ko hari igihe bajya bavuga ngo ariko ngo uzi ko usigaye usa n'umugabo wawe. Ni urugero ujya ubyumva ngo ariko disi ngo runaka n'umugabo we barasa, ngo runaka n'umugore we barasa. Noneho abantu bakavuga ngo nyine ngo ababanye barasa. Burya ngira ngo icyo biba bivuze ni hahandi waramaze kwadapta, kwakira imico ye, umuco we waramumenye, nawe yarakiri iwawe, intege nke zawe yarazemeye, yarazakiriye, akamenya ngo aha uyu muntu ari wiki, nawe ukamenya ngo ahangaha nzahihanganira, kuko kubana ko mugomba kubana. Kandi noneho za ntege nke mbega ntubone ko byacitse ari igikuba, ukamenya uti nanjye hari aho mfite intege nke, mbega mugasigara mwuzuzanya. Niho ugeraho ukumva bavuga ngo ariko uzi ko musigaye musa. Burya ngira ngo niyo mpamvu kuko imico ibimaze gusa. Imana ishimwe cyane. So rero turagira ngo tubwire abakobwa ko Alice cyangwa ama blessing ibyo tuganirije niyo reality. Niyo reality yo turi abakobwa, hari igihe tuba twibitsemo ibintu wumva mbese bizaba ari ibitangaza, ariko ukibagirwa ko ugiye gushaka ari umuntu, kandi nawe uri umuntu. Hari intege nkeya ujyanye, hari n'imbaraga ujyanye, hari intege nkeya uzamusangana, ariko hari n'imbaraga. Kubwo ni ukuzuzanya mukaba bamwe, kandi mukunganirana mu rukundo, hakabaho no kwihangana, no kwemera guhinduka. Ngewe nabonye ahanini Imana iduhuza kugira ngo irusheho kuduhindura. Kuko niba afite akantu nagundiriye, nta wundi muntu uzakankuramo nk'umuntu tubana umunsi ku munsi. Mu buryo bwo guca bugufi no kuganduka, nzarekura bya bintu nari naratsimbarayeho, usange ndimo ndarushaho gusa n'Imana, ndimo ndarushaho kwezwa, ndimo ndarushaho kurekura ya mahane yanjye cyangwa kwa kuvuga nabi kwanjye, bitewe nuko ndimo ndabikorera ngo nezeze umugabo cyangwa nezeze umugore, ariko ndimo Imana irimo irabikoresha kugira ngo muri iyo process urimo urahinduka, nawe kandi arimo arahinduka, akagira ibyo yemera, akagira aho aca bugufi, akagira ibyo areka. Byari bimubangamiye, byari bikubangamiye we cyane, nawe hari bimubangamiye, ukagenda ugabanya, ugerageza, wihangana, bitewe nuko umwiga. Kuko intego yawe nuko mubana amahoro. Kandi burya hari igihe tugira ngo uragirira, niwe ugirira kugira ngo umunezeze, ariko nawe uba wigirira, kuko nubikora mukaba amahoro biraba ari umugisha, muzagubwa neza. Imana ishimwe kandi Imana iguha umugisha. Harimo inyigisho nyinshi ku bakobwa batarashaka. Ntabwo tukubujije iyo shusho ufite, ni byiza kuyigira, ariko nugera kuri tere uzahasanga ibitandukanye. Kandi kugira ngo ubishobore niho hahandi yavuze kugira ibyo urekura, kwemera guca bugufi, kwemera guhinduka, kwemera kuvuga uti uru rugo ndashaka ko
rwubakwa ngiye gushyiraho imbaraga, hari ikiguzi hari ikiguzi ngombye gutanga kugira ngo urugo rwanjye rube uko mbyifuza. n'abarimo babicamo bari mu myaka umwe, mu myaka ibiri, wumvaga wenda bikugoye, wumvaga bitarimo bihura neza, komeza umenye ngo nagahe runaka, hamwe no gusenga Imana no guca bugufi, Imana izagushoboza kandi muzajyaho muhuza none ibintu biflowinge, munezerwe, urugo n'umugisha. Mujye musigara mubyibuka cyane mubivuga cyagiye ko byari bigiye kutunanira, kantu burako wari waragatsimbarayeho, tujya byari byaragenze gute. Uzi ko bigera ahantu abantu bagatangira bakabyibuka, ariko sha warangoye, mbega umuntu utava kwizima nawe ariko nawe warakabyaga pe, mugasigara mubiseka, mugasigara mubifashisha abandi bikabubaka. Rero icyangombwa ni ukugenda ufite umugambi umwe mwiza wo kubaka, kandi uvuga ngo siwezi kurudi inyuma, mbega ukagenda wiyemeje ngo ngiye kubaka, atari ukujya kugerageza. Iyo nayo ni intego ishobora gutuma wihangana, kandi bya bindi wihanganiye bitari byiza bikageraho bigahinduka, na cyane ko dufite Imana twizeye idufasha. Rero mukobwa uri muri izo nzira, ufite iyo nzozi, kuraje yigira, ariko ugerekeho no gusenga. Nawe mu mama nk'uko Alisa bivuze, uri muca muri utwo tuntu, uri muri ako gahe ko kubona bidahura, izageraho bihure, ndetse usigarura umwarimu w'abandi. Urabona ukuntu uduhaye package nziza, uraduha ubuhamya, ariko muri cya gihe wari kuguhamagara, nibaza ko byari kugora kubona icyo uvuga. Niyo mpamvu rero tuba tugombye no kwigira ku birenge by'abatubanjirije, kuko baba bafite inararibonye. Umuntu wubatse umaze imyaka 20 afite icyarusha, nk'ubu jewe ndiho ndagira 27 hafi aho, urumva nanjye mbafite byinshi bindi ngusumbye, n'aba mama bafite byinshi bansumbye, nawe ufite ibyo usumbije ububatse. Nuko rero ni experience nka kwa kundi ku kazi iyo bashaka umukozi, abantu bashobora kuba bahuje amashuri ariko bakavuga bati experience imyaka 5 10, wabunda kakabona atari uko kurusha amashuri. Experience rero nayo ni umwarimu mwiza. Imana guha umugisha, ama blessing, Imana guha umugisha, urugo rwawe rukomeze rwaguke. Tukwifurije gukomeza kubona ineza y'Imana, gukomeza kugirira abandi umumaro, ubafasha, ubigisha, ubahugura. Ubu ngubu Imana yaragutunganije nyine kiba icyuma kirimo guhuzwa kugira ngo uzagire umumaro mu gihe gisa n'iki. Ndagushimiye umusanzu wawe ku murimo w'Imana, ku bwami bw'Imana. Uwiteka aguhaze mu byifuzo byawe byose, bana bawe bakomeze bakurire mu buntu bw'Imana, umutware wawe Imana imushyigikire, mbega urugo rwanyu rukomeze rukorera Uwiteka. Imana iguha umugisha. Reka nguhe amahirwe yo gusengera abakunzi bacu, tuzongera tugutumire. Uriteguye? Yego, nzaza. Imana iguha umugisha. Bakunzi bana weza, uyu muntu tuzamutumire, tuzongere tumutumire, kuko dufite byinshi byo kumubaza, ariko bizaterwa namwe uko muzanyereka ko ibyo yabaganirije byabagiriye umumaro. Ubwo nibambwira uzabona ngutumiye, nizeye ko uzitabira. Imana iguha umugisha. Reka dushime Imana. Mana, turagushimiye bw'uyu mwanya mwiza waduhaye, wakoze kutugenera igihe cyiza cyo kuganira. Turagushimiye ko ari wowe fondateri w'umuryango, turagushimiye ko ari wowe nyiri gahunda yose. Turakwinginze kugira ngo ukomeze abari muri ibi bihe bitaboroheye, wenda abashatse vuba barimo bagorwa n'ibi bihe na challenges zitandukanye. Uri Imana y'umuto n'umukuru, uri Imana ya hafi na kure, uri Imana ishobora byose, ubasanga ubagirire neza. Kandi turasengera abakobwa, abahungu bitegura gushaka, Mwami, ngo ari wowe ubategura. Bridal shower na groom shower zabaho wenda, ariko ntabwo zagira impact nini cyane nkawe ubwawe. Wowe ubaganirize, ubigisha ibikwiriye, Mwami, tubona amago ahagaze neza agushima kandi yubahisha izina ryawe. Ubane natwe, humugisha na Weza TV, humugisha abakunzi bayo, humugisha mama Matride, utugirire neza twese Mwami, kubw'icyubahiro cyawe, ubwami bwawe bukomeze kuganza. Urakoze, turagushimiye ko witeguye kubikora mu izina rya Yesu. Amen. Shalom bakunzi bacu.